burya waruzi ko ibara rya nyaryo ry'ibimera ntabwo ari ibara twebwe tubonesha amaso, ahubwo ibara rya nyaryo ry'ibimera ni ibara ushobora kubona ukoresheje nka microscope. Ubundi abahanga bahereye kuri ibi ngibi bavuga ko ibara rya nyaryo ry'ibimera ni rya bara ibimera bigaragaza iyo byumye. Uzarebe ikimera iyo cyumye nk'ikibabi cy'igiti iyo cyumagaye, ugibona ukuntu gisa, ririya ni ryo bara rya nyaryo ry'ibimera. Nahiri tubona abari ryo abari bara ibimera byaduhaye byo byanze. Ibi rero wabyumva neza umenye ibijyanye na photosynthesis. Photosynthesis cyangwa se photosynthesis, ubundi umuntu yavuga ko ari gahunda ihambaye cyane iranga imikoranire hagati y'ibimera n'urumuri rw'izuba. Photosynthesis ni uburyo ibimera bifata urumuri rw'izuba bikarukuramo ibikoresho nkenerwa byifashisha mu buzima bwabyo. Niba hari ibinyabuzima bibyaza umusaruro izuba no kurusha abantu, ni ibimera. Ibimera bikenera izuba, ndetse imizi igakura amazi mu butaka n'ibimyunyu mu butaka bigatunga ikimera. Imizi n'izuba nibyo bintu bitunga ikimera. Imizi inyunyuza imyunyu mu butaka n'izindi ntungagiti cyangwa se ntungakimera, hanyuma bikabifashwamo n'izuba kugira ngo ikimera gikure kibeho ubuzima bwacyo bwose. Niba hari ikintu cyabashije kubyaza umusaruro izuba no kurusha umuntu, ni ikimera. Kugeza ubu ngo abashakashatsi barimo barakora ubushakashatsi kugira ngo barebe niba hari uburyo umuntu yabyaza umusaruro izuba kurusha uburyo aribyazamo umusaruro muri ibi bihe. Izuba turibyaza umusaruro wenda mu bijyanye n'ingufu, ubijyanye n'ingufu rikabyara amashanyarazi, turibyaza umusaruro mu bijyanye na vitamine D gusa. Ariko ubundi arabashakashatsi barimo bakora uburyo umuntu azajya ajya kuzuba nk'uko umuntu ajya kuzuba akinjiza vitamine D. No kuvuga izuba iyo rirashe ku ruhu rwawe hari ibinure biba munsi y'uruhu biyenga, ibyo binure rero nibyo bibyara vitamine D. Mu myaka runaka iri imbere abashakashatsi bazaba baravumbuye uburyo umuntu noneho ashobora kujya kuzuba akinjiza n'izindi vitamine akeneye mu buzima bwe. Aho kugira ngo hinjire gusa vitamine D, hakaninjira vitamine A ukeneye ku munsi, vitamine C, vitamine zo mu bwoko bwa B, n'imyunyungugu itandukanye za calcium, za iron, fer, imyunyu yindi itandukanye, ku buryo umuntu ayinjiza binyuze ku zuba. Urugero bakarema wenda nk'ibinini umuntu arya ukawamira nk'ikinini kimwe ukamara nk'ukwezi kose utarakenera kurya, utarakenera izindi ntungamubiri ziturutse mu biribwa cyangwa se mu bimera, ahubwo wowe ikintu ukora ari ukujya ku zuba, izuba rikakurasira bya binini wariye cyangwa se cya kinini wariye kikabyara za vitamini zose ukenera n'ubundi mu buzima bwa buri munsi, ku buryo kurya bishobora kuzama amateka. Avuga abantu bakajya batanguranwa akazuba, ukajya ubyuka mu gitondo ushaka ahantu hari akazuba keza ukakajyaho, wakamaraho nk'iminota nka 30 ukabuzi yuko umunsi wose rwose urawufite neza 100%. Nk'uko umuntu amara iminota runaka ari muri resitora yagiye kurya, ukawamara iminota runaka uri ku kazuba, ugasanga izuba ahubwo nicyo kintu gikenewe cyane mu isi kubera uburyo abantu noneho baribyaje umusaruro kugeza ubwo kurya biba amateka. Ibimera rero bibyaza izuba umusaruro kurusha umuntu, kurusha umuntu, kubera ko ibimera bibyaza umusaruro muri rw'izuba mu buryo burenze binyuze muri iyi photosynthesis ndi kubabwira. Ni uburyo ibimera bifata urumuri rw'izuba bigakuramo ibikoresho nkenerwa byifashisha mu buzima bwabyo. Ibyo rero nibyo abahanga barimo bareba niba umuntu ashobora kuzagera kuri iyo level aho urumuri rw'izuba rushobora kuba rwamufasha no kumubeshaho mu myaka y'ubuzima bwe. Kurya bishobora kuzaba amateka mu myaka iri imbere, bishobora kuzaba amateka. Hanyuma rero fotosenteze, hari izi ngufu ibimera bikura ku mirasire y'izuba bizihinduramo amasukari yitwa carbohydrate molecule, nayo bikahinduramo andi masukari avanze n'amazi bigakora ikizwi nyine nka fotosenteze. Iri bara ry'icyatsi tubona ku bimera umuntu yavuga ko ari ibisigazwa ikimera kiba kidashaka
kikabisohora hanze tukabibona kuriya tubibona tukabona ibimera bisa n'icyatsi kibisi nyamara muri rusangi ibara ry'ibimera rya nyaryo warimenya neza waribona neza urebeye nko muri microscope ntabwo ikimera abari kuriya gisa mu byukuri ahubwo ibara ry'ibimera rya nyaryo niririya tubona iyi kimera cyumye uzabona ko nibimera byumagaye biba bisa biba bisa biba bifite ibara ryenda kuba nk'umutuku kuntu kubera ko rero ibimera byo bibikeneye carbon urumva iyi kimera kimaze kubona iyo carbon kivanye mu ruvange rw'urumuri n'aya masukari ibimera byo bitabire kura oxygen kuri byo oxygen iba yahindutse umwanda ariko kuri twebwe oxygen niyo tuba dukeneye cyane niyo tuba dukeneye cyane burya umenya agaciro neza ka oxygen uramutse ufunze nk'umwuka ukanga guhumeka ntabwo ushobora kumara iminota runaka utarapfa mu gihe utabonye uburyo uhumeka iyo oxygen niyo mpamvu umuntu waraye iruhande rw'imbabura yaka ashobora gupfa yishwe no kubura umwuka oxygen kubera ko umwuka imbabura itanga iyo carbon monoxide de carbone yirukana oxygen kugeza ubwo umuntu agera ku rwego noneho aba atakibasha no kwinyagambura bitewe nuko atari kubasha kubona oxygen. Oxygen rero tuyihabwa n'ibiti. Abantu bumva neza agaciro ka oxygen bubaha ibiti cyane kugeza ku rwego badashobora gutinyuka no kuba babitema. Bimwe rero mu bimera bikora photosynthese kurusha ibindi ni biba munsi y'inyanja bitagaragarira amaso bita algae. Algae umuntu yazigeranya nk'urubobi cyangwa se ibihumyo. Niyo mpamvu umwuka wegereye inyanja aba ari mwiza cyane kurusha undi mwuka wose uri mu isi. Imijyi myinshi burya bagiye bayubaka hafi y'inyanja bakurikiranye ibimera biba mu nyanja kubera ko ibimera biba mu nyanja nibyo bimera bikora photosynthese cyane kurusha ibindi. Ibimera biba munsi y'inyanja bitagaragarira amaso bimeze nk'urubobi cyangwa se ibihumyo nibyo bimera bikora photosynthese cyane kurusha ibindi. Ema muzabona nk'imijyi myinshi ahubwo umuntu yakwibaza impamvu ukuntu abantu bakera bagiye bamenya yuko iyo mijyi bayubaga hafi y'inyanja nubwo abashakashatsi baje kubigaragaza nyuma yuko ibimera biba mu nyanja aribyo bikora photosynthese neza kubera ko ibimera rero byohereza oxygen nyinshi mu kirere bituma rero abantu n'ibinyabuzima bibona umwuka wo guhumeka kandi bigafasha mu guhangana n'ubwinshi bw'imyuka ihumanya ikirere yoherezwa n'inganda n'ibinyabiziga n'indi myuka itandukanye. Nubwo rero habaho amoko atandukanye y'ibimera akora photosynthese iyi gahunda ikorwa y'ingufu zikomoka ku rumuri zimaze kubikwa na za protein zizwi ku izina rya reaction centers. Iyo zimaze kubika rero utuvungukira dusa n'icyatsi twitwa chlorophyll ubundi mu kimera cyane cyane nko kubimera byera indabyo wenda plante a frail izi chlorophyll ziba zibitse mu gifuniko bita chloroplast ari nazo rero zizamura amasukari ikimera kiba gikeneye ngo gikure. Iki gifuniko rero nicyo kigize igice kinini cy'ikibabi cyangwa se kibibabi burya n'ibiti birebire ku isi yuvuze nk'ibiti birebire ku isi hari nk'ibiti byitwa sequoia bifite nka metero 90 z'uburebure nabyo bikura muri buno buryo bw'ibimera ibyo ari byo byose. Abahanga rero bemeza ko ibimera bikoresha photosynthese bifata toni ziri hagati ya metero kibe miliyoni ijana na miliyoni ijana na cumi n'eshanu za carbon hanyuma bikazihinduramo ingufu zifashishwa n'ibimera buri mwaka. Ibimera rero bifata carbon cyangwa se dioxide de carbon bikayihinduramo amasukari bikoresheje icyo bita carbon fixation. Nuko nk'uko ibimera bibaho ni ukuvuga ibimera byabyaje umusaruro urumuri rw'izuba kugeza ubwo bifata urwo rumuri bigafata monoxide de carbon bigakusanya ibintu byose kugeza ku rwego bivamo amasukari ashobora gutunga ikimera kugeza ku rwego ikimera gishobora kubaho imyaka iruta n'iy'abantu ibiti bikabaho imyaka magana kubera kubyaza umusaruro izuba. Urumva rero abantu nibagera ku rwego rwo kubyaza umusaruro izuba nk'uko ibimera bibikora abantu bashobora kuzageza ku rwego barama n'imyaka igihumbi nk'uko ibiti nabyo birama bikamara imyaka myinshi cyane.
Umuntu rero yakwibaza ati kubera iki ikimera kigira ibara ry'icyatsi mu bigaragarira amaso, ariko abashakashatsi bo bakabavuga yuko ikimera ahubwo kigira ibara ry'umutuku. Kuriya ikimera kiba cyumagaye, ikibabi cyumye n'ukibona ujye umenya yuko ririya bara ari ryo bara ry'ibimera. Umuntu rero yabibona neza arebeye nko muri microscope. Microscope ni icyuma kireba utuntu duto cyane. Duto cyane. Ubundi iyo urebesheje amaso asanzwe ubona ko ibimera byinshi bisa n'icyatsi. Ariko burya ntabwo ariko bimeze. Ukoresheje microscope ukareba neza uko icyatsi giteye, usanga amabara kigize atari icyatsi kibisi nk'uko bigaragarira amaso. Burya buri karema ngingo fatizo k'ikimera ubundi kaba kabonerana, kaba kari transparent. Nubwo bwose buri kamwe nyine kaba gafite uduce tubarirwa hagati ya 50% dusa n'icyatsi, ariko ntabwo ari ryo bara ry'ibanze ry'ikimera. Utu duce rero nitwo bita chloroplaste, ari natwo dukorerwamo photosynthesis. Abahanga rero bifashije microscope babonye ko burya ibimera mu ntimatima yabyo muri nuwayo ntabwo haba hari icyatsi kibisi, no kuvuga ibara ry'ibanze, ibara ryanya ryo ry'ibimera ntabwo ari icyatsi kibisi. Muri chloroplaste niho habamo uduce dusa n'icyatsi kibisi turi hagati ya 50% twitwa rero chlorophyre. Ni natwo dukorana n'imirasire y'izuba iyo hakorwa photosynthesis. Chloroplaste rero zibitsemo udufuka duto, natwo dufite utundi tuntu duto bita tilakoid. Kugeza ahangaha rero umaze kubona neza aho ibara ry'icyatsi ku bimera riba riherereye. Uduce fatizo rero twa chlorophyre tuba twirundiye hafi ya za tilakoid, ariko tuba turi mu matsinda mato abahanga bita photosystem. Abantu mwize rero ibijyanye n'ibimera muzi yuko ibimera byinshi biba bifite ubwoko bubiri bwa photosystem. Hari ya mbere, hakaba n'iya kabiri. Ubwoko bwombi rero bukorana hafi kandi mu buryo buhambaye cyane kugira ngo butange photosynthesis. Iyo igice cyo hejuru cya tilakoid giteganye n'urumuri rw'izuba, uduce fatizo twa photosystem ya kabiri twakira kandi tukabika ingufu zitanzwe n'urwo rumuri. Hanyuma photosystem ya mbere cyangwa si ya kabiri buri imwe yakira ibara ry'urumuri ikeneye kugira ngo ikore akazi kayo. Photosystem ya mbere rero ikunda ibara ry'umutuku. Iryo bara ry'umutuku rero urabizi ko mu rumuri habamo amabara menshi, usanga harayo ikimera kibika kugira ngo akigirire akamaro. Hakaba n'irindi bara rimwe ikimera kidakenera ari ryo ry'icyatsi kibisi. No kuvuga ibara ry'ingirakamaro ku kimera mu mabara izuba riha ikimera ni ibara ry'umutuku. Iryo rero ni ryo bara ry'ikimera. Nema mvi ikimera cyumye iyo izuba rya gitwitse kikumagara gihinduka umutuku. Kuki kitagumya ari icyatsi kibisi kigahinduka umutuku? Nuko umutuku ni ryo bara rya nyaryo ry'ikimera. Kubera ko rero ikimera none kidakenera ibara ry'icyatsi, niyo mpamvu iyo iryo bara ry'icyatsi rikigezemo, iyo photosynthesis irangiye, iryo bara kirisohora hanze ku karubanda, maze twebwe abantu n'inyamaswa zimwe na zimwe cyane cyane zirisha tukabona ko ikimera gisa n'icyatsi kibisi. Nyamara ririya bara ikimera cyaduhaye cyatweretse ntabwo ari ryo bara ryanya ryo ry'ikimera. Niyo mpamvu rero n'ibyuma bifotora nabyo bibasha kubona iryo bara, ariko rikabona ibimera bisa n'icyatsi kibisi ni ukubera ko abantu bakoze kamera bayikoze bakurikije ijisho ry'umuntu uko rikora. Niyo mpamvu niba ijisho ikintu ribona rikibona nk'icyatsi kibisi, ubwo na kamera ni igifotora iragifotora kigaragara nk'icyatsi kibisi. Mu yandi magambo, ibimera nibyo bituma tubona uko imirambi dukikije isa bitewe n'amabara y'urumuri biba bikeneye mu mikorere n'imikurire yabyo. Ibara rero rikomeye cyane ibimera bikenera ni ibara ry'umutuku. Iryo bara rero riba riri imbere mu kimera. Ibara ibimera bidakenera ni ibara ry'icyatsi kibisi. Iryo bara rero riza inyuma tukaribonesha amaso. Umuntu wenda agarutse gato nko muri chloroplaste, ingufu z'urumuri rutukura zoherezwa muri twa duce fatizo dufite akabara k'icyatsi bita chlorophyll. Iyo kamwe rero muri utu duce kamaze kwakira urumuri rwinshi mu rugero ruhagije, tugenzi twako turakajugunya kagasamirwa hejuru rero n'akandi kakakikorera kagashyira hariya kuri tilakoyidi. Izi ni imvugo wenda
zijimije ku buryo umuntu runaka wundi utarabyiza atabyumva neza ariko mu ncama kintu wasobanukiwe nuko ibara ry'ikimera ntabwo ari cyatsi kibisa ahubwo n'umutuku. Ya, no kuvuga tugenze twako turakajugunya kagasamirwa hejuru na kandi kakakikorera kakagashyira tirakoid. Uko buri kamwe kamwe rero gakomeza gutembera na za ngufu z'urumuri kazishyira tirakoid zitandukanye ni nakizi ngufu zigenda nyine zisigara kuri buri gace kazikeneye. Iyo gace runaka rero ingufu zako zishize burundu kubera akazi kaba kakarangiye kisubirira muri fotosisteme ya mbere kakongera rero kwisuganya no kubika izindi ngufu gutyo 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 gutyo. Mu byukuri fotosintezi irahambaye cyane ku buryo n'abahanga bamara imyaka biga uko buri gace kayigira mu ruhare gakora. Mu ijoro rero ntabwo fotosintezi ikora. Ya ibi nabyo iyo abantu babyitegereje babona yuko harimo ubugenge bukomeye cyane nayo mpamvu hari abavuga ko hari ubwenge bubyihisha inyuma. Ubwo bwenge rero abarokore nibwo bita Imana. Nuvuga Imana niyo yaremye system imeze gutyo. Kubera ko ni ibintu bihambaye ku buryo mwene muntu kugira ngo abyumve biragoye. Ushingiye rero kuri ayo makuru yabo bashakashatsi wakwemeza ko kugira ngo tubone ko ikimera gifite ibara ry'icyatsi biterwa no kiribara ari ryo ikimera kiba kidashaka hanyuma kikarisohora hanze tukaribona n'amaso yacu. Andi mabara ari miroza, umutuku, ubururu n'ayandi aguma imbere mu kibabi ntaboneke. Ariko nayo atuma nyine kibabi gitinda kuma yari ngo mu gihe kimeshye. Hanyuma kibabi yo kiyumye rero ya mabara z'inyuma. Ayo mabara rero niyo tubona kuri kibabi kiba cyumagaye. No kuvuga ibara ryanya ryo ry'ikibabi ni hagati y'iroza, umutuku n'ubururu wenda bivangavanze ariko umutuku ukaba ari wo wiganje cyane. Ibara ry'ibimera rero ni ririya ibimera bigaragaza iyo byumye. Uzasanga ibimera byose byumye biba bifite ibara rigenda gusa n'umutuku kubera ko umutuku ni ryo bara ryiza cyane ku bimera. Ngayo nguko rero ibijyanye na fotosintese ni ibintu bihambaye kubyumva ntabwo ari ibintu byoroshye ariko fotosintese ifitiye runini cyane abantu n'ibindi binyabuzima byose biri mu isi. Niyo mpamvu nayo ari chapitre wa mugana umuntu yagarukaho by'umwihariko mu nzu y'ibitabo. Ni chapitre umuntu yagarukaho rwose.